Domini Doba muri hoyi. Buriya nyine abasobanuzi bose b'abasaza ngo warrior, mbanze mbishyire ku murongo muranze. Ni ukuvuga nyine abantu bose bamaze imyaka igera mu 10, cumi n'ingahe basobanura rwose, niba nta kintu bakuyemo ngo nta gahora gahanze. 11 ngo turakindiye, tangirira hakuno no twagarukiye. Uyu nguyu atunga imbunda Domino tumuzi nka Jay Cyungu n'ibandi. 네가 먼저 정리가 돼야 Naravuze ngo mbanze ngo keya 천성의 정리도 쉬울 거야. Noneho Tony Songo yaba ari uzaba utahiwe. 잘 가. Wowe rero bye bye. Uregure yararashe, twabonye rwose umusore abura ngo yaburira muri kilometero 3000, aramutse ngo agace arimo neza akazi neza yabura, ngo yahagarika n'igihe kingana n'umunota uyu ntajya yumva nyuma ye. 내가 뭘 했어? Erega narakubwiye kino kireme, we ntabwo ushobora no mu nzozi. 죽일 수 없다고. We ntabwo wanyica, ntabwo yaganze n'iyikami yakaremye n'iyikamena ye guhindukira twarabuze do. Wariyoru wa musobanuzi wavuze ngo niba yaravuze ngo nyina yabyaye agasobanuye arakamwihera, ngo nta wundi mwana w'umunyarwanda uzakoraho. 잘 들어. Umva nkubwire. 여기서 멈춰. Ibyo urimo rwose bihagarike none ahantu ntugire icyo ukora. Uyu yarumiwe arongera abantu bajya baruhira ubusayi no gusobanura inyarwanda. 11 wariyoru umugabo yarumiwe, ni ubwa mbere yabona akagabo kameze nk'aka. Nawe utinyuka gute koma amategeko umbwira ibyo nkora sha? 11 vayose ngaho vayo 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 vayo, wirwana wihisha, bagaturitse inyuma koko bavayo baragakoma. 11 kano karacyajya mbere, ndetse rwose filime ni nziza, nta nubwo ari ndende, nta filime ndende nzongera gukora, ariko abakunzi b'inyamerika mw'abantu mwe, filime zirahari. Ako bita ngo ni Power 50 Cent ngiye kuzakaba, ako bita ngo ni Animal Kingdom ngomba kukaba. Bigarukira hakuno, tuzi neza ko hari umukozi wa Jay Cyungu, dore nguyu ari mu rugo kwa Domini Jolly, akaguriki kacu ka Tony Songoyi uyaraha. Buriya nyine ngo mbi ntawizirika hiye, wasanga rwose na kano nta kavana y'indembo ushaka kiboko hey yunjani ngiye kamage musaza wako. Hano ni kwa Domini kari tende ku rugero ukurikira mu 2302 ni kwa Domini Jolly, niyo nimero nyine ya apartment ya Domini. 나 지금 현관이고. Rwose ubu tuvugana ndi gusohoka, kararokotse, ndi ku muryango kararokotse, gusa gafite ubwamenya kanabonye igisore kirimo hariya tukazi nk'akagoryi ka Tony Songoyi warrior champion kaje rwose anga gafunga gacibetse n'amabuye, kumenya gafite ugasanga kamubonye arimo umuntu yunja musaza we yunja nibikira. Ikibazo ni ikihe? Hamagara abapolisi n'akabashinzwe umutekano. 집에 누가 몰래 들어. Hari umuntu winjiye ku muryango ukurikira, uravuga ibiki? Bari bagiye ku muryango ukurikira, uravuga ibiki? 데이트라도 간 거야? Shenzi yaba yagiye gutereta, dore uko byagenze, ati yaba yagiye gutereta. Umusore abaye imyaka 400 ku isi, afite miruwari ahantu hose. Kano karebye mu ndorerwamo iri muri library y'umusore, kabona ari kuvanaho inkoni ya kiboko, nibwo kigira inama yo guhamagara nyine Imana ikunda abayo. 윤재야. Yunja yabaze zikanabeshyaga, kumbi kakibonye ati ni njyewe. 어디기? Ni ku muryango ukurikira. 집 왔잖아. 2302 disi kari kamubonye, gafite ubwoba kati uwo muntu wabonye yarindi. 남의 집에 왜 들어가냐? Ubundi kuki uba ujya mu nzu ye? 비밀번호까지 까는 사. Musigaye musangira amapassword. 연락해. Hamagara abashinzwe umutekano 불러보라고. ubabwire bazamuke hejuru. Gasaza ke basigaye bibanira ahangaha. Nyine umuryango mujye mukunda bene wanyu, ntawe umenya igihe uzabaviramo. Kuriya rwose uryama wihengeka niko niyisa no ku ruhande. 강아지처럼 오들거리지. Banza unywa ko ngako ugabanye gutitira nk'imbwa. 살아남은 거야. Impamvu ndokotse nuko ndi umukinnyikazi wa filime, biriya bintu ni Imana yikoreye, iharana ibikorwa by'Imana. Imana niyo yaduhaye. 후들거리네. Rwose ndumva nta maguru yanjye wagira bayakuyeho. Hari uwakomanza ku muryango atagezanga, niba ari nde waje? 누구세요? Yabarindera. 실에서 왔습니다. Mvuye ku bashinzwe umutekano gusa ashaka afite urujwi. 계산해드릴게요. Nje kugutera agashinge, ijwi rimeze nk'umuntu wavuze ngo aje kumutera agashinge umunsi bamushimuta. Yunja tarafungura ntibikira. 열지 마. Wifungura. 이상해. Hano hari filime isobanuye nabi, bari kutubeshya iyi nyine iyi. 오셨다고요? Uravuze ngo turutse none haryara kureba uwo babaza ntavuga. 달라고 했던 Ahangaha ni mu 2301 301호인데. bahamagaye iminota nk'ingahe itambutse, twabanje kujya kureba ibindi bibazo, ariko ubu tuje hejuru ntabwo ari havuye. Uriya ntabwo avuye mu bashinzwe umutekano w'aya mazu. Kuki bino bintu biri kumbaho? 도민준. Domini Joe yaba ari hehe? Dore Domini Joe acanu yibereye, nubwo yakwepa kwepaga kavuze ngo kavanze uburozi ka Jay Cyungu, hari akamufasha. Bombe rambunda nibazaga kuntu iteye ntabwo irasa amasasu, kumbi koko irasa uburozi. Mwebwe muzi abagome, isasu ririca umuntu akaba yakurasa uburozi ngo ubuzima bubanze bukurye bukumunge bukugugune. Wahamagara ngani Tony Songoyi yaritabye, gusa nta kabaraga afite. Kandi ngo ibyo akora byose. Domini Jo, waba urihe Domini Jo? Cyane ko kamuhamagara. 그쪽 집 갔어. Dore mvuye iwawe kandi hari hariyo umuntu, ni ikibazo umuntu watwinjira tudari rwose turabyanga. Kivuga ngo bamwinjiye yagiye telefone yayitaye. Numpaza agiye ati basore konyumva. 고민주 씨 Domini Jo sha. 들려? Basore konyumva akamwita Domini Jo sha. Ndakeka menya hari umuntu ukoze ku muryango, umenya yarahise agera mu rugo umusore kandi ameze nabi, bamuteye uburozi. Yaba ari ndurahora baraceceka, bagize ubwoba babona abavandimwe. 누구냐고요? Yaba ari ndera. 나야. Ati ni njyewe burya, njyewe Domini Jo disikarivuze ati ni ka Domini Jo. Urukundo rwaba 뭐야? Habaye iki, byagenze bite? 그쪽한테 전화하고 있어. Nari ndi kuguhamagara nona. 하나? Umeze neza? Kahangayitse bagatewe n'uburozi. Kobwa ati meze neza, umeze neza ni nka perimi yo guhwera karahwera. Buranye ngo uropaniye vashe mugarura yahoraga rwose akitaha akaba hafi, niko gatahiwe. Byose byabaye umusore areba, ni nk'uko nyine abantu bari i Kigali none rwose ni Kigali n'ahandi hose ari mwe muzaba abagabo guhamya inkuru ko wa musobanuzi wavuze ko nyina yabyaye agasobanuye akakamuha yabeshyaga. Bazanye mu nzu yunca twari gake gake. Umusore shagira kuntu atihuza n'abantu. Ibi ni ibikira, ibi none ni ibiki. Yareba musaza we 없는데 nta muriro afite. 이렇게 차가 Hasi ko numva yakonje cyane, nta muriro afite. 가져와. Jya kuzana terimometere. 하고 침대도 Musangira password mugeze no ku bitanda. 적 있거든. Nanjye yantije igitanda cye rimwe. 뭐? Ngo habaye iki? 끼냐? Mujya musohokana se mukanatahana? Hako navuzeho ye. 침대를 빌려주고 나 Nyina kuki mugura musangira ibitanda? 상관이야. Hasi bikureba iki? 되게 뭘 한다고? Uva mu bintu by'abantu bakuru. Ba. Weza terimometere ngo utumye amagambo akavuga rwose nyine karagana musaza wako bisanzwe, ariko umusore arumva bari kumumena amatwi. Gusa ngo iyo atameze neza imbaraga ze ntabwo zikora. 그러더니 Yari yavuze ngo arusha abaganga kumenya byinshi, none kuko yoroshye nk'ikirahure 뻑하면 연락오. arakomereka akarwara ibihe byose. 까지. None rwose Imana Nyagasani yaranahwereye gafite ubugambo hano. 무슨 남자가 속눈썹 Rwose ingohe ze ni ndende ku ngohe z'abagabo. Kamugeze imbere haza musaza wako aragakanga. 깜짝이야. Urankanze. 뭘 놀래? We kanga iki se? Hari ikintu kibukoze? Nta kintu nkoze ndarengana. Abuze gato terimometere mu gutwi. 남자 좋아하냐? Hasi uramukunda kaba kabibonye kariyemera. Jesus. 야. Wumve Jesus. 이 남자 좋아하냐? Uramukunda wumve. Jesus. Uyu mugabo Yesu ni icyamamare pe. 야. Ti Yesu koko. 누나가 누구 Urakeka 좋아? koko njye Tony Songwe nakunda umuntu, njye nakunda umuntu 무적이 취급하는데 amfata nk'ikibindi. 내가 혼자 그래? Urakeka njye namukunda amfata nk'ikibindi kabyumvise. 짝사랑이냐? Noneho waramukunze we ntiyagukunda, wamukunze wenyine. 아 아니라니까. Ntako navuze we. Get out. Ahubwo sohoka sohoka, ahubwo aza konyiza ati navuze we yanavuze sohoka. Wajyanye Get out wumve. 심지어 짝사랑 Waramukunze ntiyagukunda. 그러니까. 아 나가. Get out. Get out sohoka. Ajya agatamo. 28도? Duhagara 28 ataragenda yabaja. 아니 28도일 수도 있냐? Ati rwose umubiri w'umuntu wagira dogera 28 za Celsius. Hakubwo uravuga biki? Aryo ni umuntu muzima agira zinge sizaba ahagaze. 뭐야 이거 Ntako ibintu biki? Cyangwa aka kantu karapfuye shaka termometere karapfuye. Koze ku kiganza 고장이야. harakonje nk'urubura wariyo. 가봐야 되는 거 아니야? Tumujyane ubu ntiyakaba yajya kwa muganga koko. Kumva ngaha tumuzi nka mama wa Semiya na mama wa Yusuku. Yusuku mwabonye ibyamubayeho. Haje umukobwa we. 아버지 티켓 구하셨나? Mama papa amaze kugura amatike. 타신데 Indege iraza mu masaha 3. Kumbe se ntiyari ahari. W'abana 아들 잘못되면 nagira ikiba ku muhungu wanjye 나도 죽을 거야. nanjye ndahita mpfa. Ababyeyi nk'abo babaho. 그런 소리를 Ariko mama ayo magambo yerekana umukobwa nawe. Ibyo ngibyo ntabwo bigiye kwa disika Semiya na nyina barwaje umusaza wako. 시게 Nyenda wanjye uri umwana kuriya. 진짜 시게 Icyo kinyendaro cyasaze ni icyayi bituma umubyeyi atukana. N'aka karize hano hari ikaramu ihari ifitwe ni ifoto yayo ifitwe n'abapolisi. Iyi karamu yatawe neza ahasizwe Yusuku, byakozwe niba atari Jay Cyungu ni umukozi we. Detective Parker. 알아봤냐? Yego wabirebye mu hari uwaje ahangaha. 현장에 있던 만년필이요. Ati ya karamu twasanze kuri sene nyine fontaine pen n'amakaramu nyine y'imiti azamuka bayita fontaine pen. 일단 알아보니까 한정 Ati rwose iriya karamu zarakozwe ziranahagarikwa gukorwa izigikorwa vuga nuko 인이 수공예로 만든 만년필이라 rwose iyo karamu yakozwe n'umuntu w'icyamamare cyane w'umuhanga 는데 ayikoresha intoki zibonetse n'abakaramu bazikoresha iki. 이 제품은 직접 주문 제작 받아서 만든 거라. Rwose izo karamu zatumijwe mu buryo butangaje ndetse zari eshatu zonyine mu isi baze nyine. Ikaramu bateze hara bakubitiye buriya tuzi nka Yusuku umusaza wa Kasemiya ngo zaje ari ikaramu eshatu mu isi bahita bahagarika kuzikora. 딱 세 자루밖에 없는 거라. Ndakeka rwose iriya karamu bayivanye kwa Domini Jo ngenda akeka kuko twabonye rwose ikaramu bayirambika ahantu bakubitiye Yusuku. Kandi Jechungu yavuze ko bizagaragara nkaho umusore Prospector Yusuku yishwe na Domini. Tubabwira ni inanga asigaye akunda akazi mu kuntu. 하나에 수백만 원짜리란데요. Ati rwose yo karamubwira ibihumbi n'ibihumbi by'amadolari ngiriya ku ifoto. 그래도 이 불행 중 다행이네. Ibyo rero ni byiza kuruta ubusa. 어? 지문도 안 나온 마당에 Nta nibe kumwe twayisanze ikaramu yari ifatishijwe ibitambaro mwabibonye. 그 세 명 누군지? We shaka abo bantu batatu. 네 알겠습니다. Yego nyakubahwa ndabyumva ruri muposwa na Detective Park ararakara. Tegereza nzagufata ibaze. Akeka Dominic nzagufata nguhonyora. Hano ku ruhande hari uwatashye ariko sha nubwo yatashye noneho yasaze banamukomye abanza impanga ku itaka impanga yakobotse kandi afite nyina kandi bari kubona umubyeyi w'umumama umwana w'umuhungu ataha yakobotse. Hano mu rugo iwabo na Jay Cyungu na Hey Cyungu. 경이는 Ntako Jay Cyungu arihera 내려오겠죠. araza mu kanya. 네요. Reka tubanze turye. 근데 두 분 혹시 형수님 소식 Ariko nta kintu mwumvishe ku mugore we batandukanye ku meza ibaze. 여기 그 얘기는 왜? Kuki wamuvuga bitunguranye hano? 경이랑 그러고 나서 곧바로 Bamaze gutarasa ntiyagiye mu ntibatandukanye agahita ajya mu Bwongereza umugore ura mukuru we 저 그 뒤로 영국 갈 때마다 yajyaga amwandikira amayimeri 확인도 안 ndi 돼. mu Bwongereza ko ntabwo yajyaga yasoma. 식은 들어. Kuki wigora se shaka kandi atakiri umuryango wacu. Haje mukuru we yakubiswe nyina amurebye tayari aba yabibonye ababyeyi bamama ku bana barakubita. 얼굴이 왜 그래? Wabaye iki mu gasura kabira? Nakomerekeye muri siporo arabishya. Mwaganiraga ko umuntu umenya yabumvaga ati mwavugaga ko umuntu umugore we. 아니다. Oya ntacyo baramubishya. 밥이랑 국 줘요. Mumutegurire amafunguro ni abakozi bantegera mbyereke. 형도 None 형수랑 연락 안 umugore we ntabwo mujya muvugana batandukanye arabizura. 무슨 볼일 있다고? Kuki navugana n'umugore twatandukanye nabamubaza iki? 잘 먹겠습니다. Murakoze kungaburira ni abakozi bo mu rugo yakuzwe none. 한번 그 전화 Ya telefone nitabye ko navuze sigaho sha ise. 또 아니나. Ntabwo akiri umuryango wacu kuki wamugira ikiganiro hano. Uyarumva nyine umuntu bavuganye ngo umeze nk'ufunze babeshya ngo ni umusazi ntabwo tuzi ngo ninde. Gusa video iri kuri flash yaganiraga na Kahanyura Kahaniyura. Uriya mwana gusa Haniyura yarambabaje nyine filime yari kuzarya ariko nyine ntakundi. Uyu nguyu ntabwo yizera mukuru we. Hano ku ruhande ikigoryi kigeze aha kumbe gisanga mushiki wacu utajya ushyushya n'amazi urakora ibikira ari guteka. 알았어. Urakangutse 우리 아침으로 계란말. wabyuka arya umureti mu gitondo dore umureti do. 밑에 짜장 깔았냐? Ese ako ni akantu kawe ukora kibangana agasosi kawe kibangana icankaranya zawe. 괜찮아. 위에만 먹으면 돼. Oya nta kibazo kuza kurya ko hejuru. Wenda wasanga hagati bitahiye urya ko hejuru. Nakuki 무슨 잠을 10시간씩. kuki aryamye amasaha 10 yose. Gakobwa shani keza ariko ni akagoryi. Kaje ku musore gafite uburiri buteye Domini Joe ariko kamuhamagara Domini Joe. 이봐, Yewe ye 이봐. yewe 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 yewe. 이보시오. Ni byinshi byabaye rwose kamukozeho dore umusore hari ibyo ari kwibonera. Hari uwamukozeho mu myaka ya kera ati nyakubahwa uyu mugabo ntabwo tumuzi ndetse rwose ngo yari umuganga w'amatari w'umunyabigwi bamwitaga Ho Juni. 푸르게 변해 있고 Uwo mugabo ati rwose iminwa ye ndetse nuko isura ye igaragaza urabona abantu b'abahanga yitagira nko muri Aziya ho bibaho. Nyine umuntu no mu Rwanda bajya babibeshya ko mu Rwanda ni imitwe. Umuntu akaba yakureba mu maso agahita rwose yareba nk'imyaka yawe uzabaho ukuntu bizagenda rwose abantu barabikora babyita complexion reading gusoma amasura y'abantu. Ati iminwa nuko mu maso ye hagaragara rwose biragoye ntibisobanutse. 다리가 싸늘해 Amaboko n'amaguru ye byose byakonje. 소중도 의심이 되는구나. Ndi gukeka ko baba bamuhaye uburozi bita ngo ni arsenic. Rwose arsenic ni uburozi bubi cyane. Arsenic ni uburozi. 이자의 맥을 짚어보고 Mubanze mwumve ukuntu umunsi uri gutera byange bikunde umunsi we murasanga utari gutera neza. Nyine akajambo nyine Paris ntabwo ariko uranyine umva nyine imitsi ngo bayita amasozi mu Cyongereza. Uranyine umuntu nyine muzima nyine aba afite ukuntu nko ku kuboko nk'imitsi yo mu maboko ushobora rwose gutega nk'ugutwi ukaba wayumva. Abaganga ba n'ibyumvirizo babitereshaga imitwe yabo. Mubanze mwumutera icyumvirizo nyine ni icya kera wumva umutsi wikuriye. Rwose ukuntu mu maso bari kumbwira biri kumbwira ko umunsi we rwose uzakuza umutsi uza kumva uza kugaragaza nyine gutera utabishaka nta gati babyita palpitations n'umutima urabikora gutera gahoro cyane. Muraza kumva umutsi we rwose w'umubiri utera gake cyane ak'ubuzima ari gake. 네 맥이 나타날 확률이 높게. Rwose niko mu maso yari kunyereka. 망신만으로 맥을 짚어내시다니. Ati rwose uri mukuri mu gukeka kuzima ukuri. 과연. Ati rwose umusore uri gatonya umuntu y'ubuzima bwe bumeze bute. Iyo muganga yavugaga nibyo. Mubanze musuzume umutsi we. Yego muganga aha ni kera mwarimu. 진비맥이 짚히지. Ko numva umutsi udatera ucika intege. 이것은 cyangwa 한 번도 접해보. Rwose ndakumva ari ibintu ntigeze numva kuva nabo mugangana nabaho. 빠르고 날카로운 맥은. Ati rwose ntabwo nigeze numva umutsi cyangwa ko ubuzima gatyaye gutya kanakomeye kandi kanatera kihuse. Uyu musore si umuntu ibiba ku bantu we ntabwo nyine bikunda kumubaho. 목의 삼부. Umugabo ati fata intoki eshatu zishyire hagati y'ikiganza cye n'ukuboko, bahita ino bayita muri wrist, hagati y'ikiganza n'ukuboko bayita muri wrist. 전관척을 정확하게 대하고 Ati rwose ukoreshe gahunda ya nyayo, uburyo bwa nyabwo. 왔을 경우 Uraza rwose kumva ukuntu umunsi uri gutera gahoro gahoro uterera hirya iriya kure cyane k'ubuzima. Muganga Hojuni wa kera, aho umusore aryamye, ibi ngibi nibyo ari kwiruka ngo yarwaye arakonje, ibi ni ibyabaye kera. 척부를 보아 Ndakeka rwose nanjye reka niyumvire ukuntu akuzima ke kameze, ni icyumvirizo cya kera. 위내 점수로 진심이 나 Rwose ndumva ari guhumeka bidatekanye hejuru y'igifu cye. 순조로 Ati rwose n'imbaraga ze ntabwo ziri kugendera ku murongo nyine, simufu ni ibintu bigororotse bigendera ku murongo. Murebe rwose ukuboko kwe kw'imbere, murebe ku kiganza cyafi ku kiganza. 마른 고기 비늘처럼 Ati rwose muragenda musanga ukuboko kwe cyangwa uruhu rwe rumeze neza rwose, rukanyaraye rumeze nk'amagaragamba y'ifi. Ngaho ibaze, ni muganga wa kera kandi iwacu ni akabogari barebye karera. Ntimwarimo muganga. 깎기는커녕 Rwose uruhu rwe rwose kandi ruroroshye ruri no kurabagirana. 싸움이 Tagaho kwe karabagirana kandi karanoroshye, ni agahu. Yaravuze ngo barasanga amagaragamba nk'ay'ifi ari ku kuboko. Muganga uyu si umuntu bari bahuye, yamaze gukira, baza hanze baganire. Ni byose ari kwibuka ntabyo tuzi. 의원님 덕분에 살았습니다. Ati rwose narokotse, byose mbikesha wowe. 중독되는 Wari ufite uburozi bwa arisenike. 이렇게 빨리 기려 Ariko rwose uburyo ukira biratangaje, biteye n'ubwoba, astonishing. 근데 Hagati aho 선비께서는 hak'ubuzima kawe, umutsi wawe w'ubuzima 신비한 맥을 rwose nta mayobera byabacanze, uyu si umuntu. 내가 아는 그 어떤 Rwose 다른 ntawe bihuriye n'abantu bose nzi, 맥을 utandukanye n'abantu bose nzi. Umusore ati koko mukurire si uwinaha? 저는 Ati njyewe 저기서 왔거든요. jene nturuka iri haruguru atunga ku nyenyeri. Muganga ngira ngo umurwayi yamusaranye, uvuze ngo koko ntabeshya. 저 별에서 왔습니다. Ati njyewe naturutse kuri iriya nyenyeri. 이곳과 다른 별이긴 Ni 하나 umubumbe utandukanye, 모든 환경이 거의 ariko ibihari byose bimeze nk'ibiri aha ku isi. Ibaze nyina environment ibizengurutse. 난 아닌데 Ntabwo urakira neza hi sigari kurota ku manywa. 아무래도 Ndatinya Imana 심기가 끊어진 게 아닌가 싶 ko rwose waba watakaje ubwenge wasaze. 저는 이곳 사람이 Umugabo ati njyewe 아닙니다. njyewe ntabwo ndi uwo muri iyi si, reka reka hanyimida. 민준 Domene jo 괜찮아? kumeze neza, kano kamuri hejuru ye gutyo nyine karamurwaje, yakafunguye amaso. 들어? Urakangutse, masaha 10 yamaze aryamye. Rebye ahantu hari ikintu cya mbere kureba ahantu ukangukiye, abakobwa bagira imitima ikomeye ye. 어디야? Ntaba ndihera. 야 10시간 넘 Uri mu cyumba cyanjye uryamye amasaha arenga 10, ejo byagenze bite nijoro? 내가 저번부터 물어보고 싶었는데 꼭 Ati rwose kuva rwose twahura bwa nyuma nshaka kukubaza. 혹시 어디가 Waba ufite ahantu urwaye? Ngaho ibaza, ati hari aho urwaye? Oya. 혹시 None se waba 설마 cyangwa ntabwo 그런 거 아니겠지만 simbizi neza 지병으로다가 cyangwa urwaye uburwayi budakira. 뭐 이런 거 아니지? Ufite uburwayi budakira nubwo ntabizi neza. 장도 그렇고 Nka bya bintu wanditse ngo 아니지 muri 그럼 ka gatabo kawe se ufite uburwayi budakira? Hoya hoya nyine kabonye yanditse ngo amezi 3 ya nyuma ku isi n'akazi karwaye nk'ibirwara bidakira ye terminal illness, uburwayi buhitana abantu. 나가자 Reka dusangire. 말이 좋아 Waba ukunda umureti se kawe utetse nta kazingo ndarikomereza. 정신이 오락가락해? Hasi ntabwo urakanguka. 그쪽은 현관 Dore umuryango, dore igikoni ngikira. Musaza waba yumiwe, nta muntu umwitayeho. 집에 갈 거야. Njye nigiriye mu rugo. 왜? Aramwitambika kubera icyo ariko. 아, 그내 말은 Ndavuga 내가 그쪽 집에서 nanjye nabaye iwawe iminsi 죽겠단 반갑. nanjye basi neza wanjye nanjye nyikwiture, nta mpamvu byihorere. Aramwitambika. 안 했으면 어떡하려고 Hasi basanga umuntu akiri iwawe. 내가 알아서 해. Ibyo ntabikemura. 나 잘해. Ubihangayikira undeke gacaho ibaze do musaza wako arahari yakurikiye. 짝사랑 아니라며. Narenze ngo ntabwo wamukunze. 아니라고 Ntabwo namukunze n'ubundi hanyirago yareba yego ariko waramukunze do karamukurikiye no hanze kumbi kahasanga semiye karavuze ngo rwose iyo nda yamumenyeho ikawa mba numva nayica ibiganza meze nk'abahanganye ukuntu kameze. 네가 우리 집에 웬일이냐? Uramara iki wangira? 아니고 Ariko ntabwo ari we nje kureba hano. 도민준 씨한테 볼 Nje kwirebera Domini jo karumirwa. 왜? Kubera iki? Eh? Umubaza iki se? 방금 말씀드린 그 문제로 Rwose arakantu nifuje kukubaza we Domini jo. 여쭤볼 게 있어. Yarimo hagati. 방금 뭐 Ngo ushaka akantu akantu bwoko ki wowe sha? 무슨 문제? Ikibazo ni bwoko ki? Cya. Rata kare binjira urakoze kano kaheze hanze ariko sha ibaze. 씨 지금 몸 안 좋거든 Domini jo ntameze neza. 용건만 간단히 Ibyo uvuga unabaza ubikore byihuse ntutinde. 그래, Sawa. 알았어. Ndabikora vuba araso kasemi yagacaho. Kano kari akarumirwa musaza we. Kumbe ku muryango. 뭐하냐? Hakubwire mu biki do? 뭐하냐고? Hakure mu biki buhanyago? 동민준 Domini Josha. 내 노랫소리도 다 Najyaga nsakuza ndirimba akananyumva. 듣고 한 방에 쫓아오고 그러더구만. Najyaga kumva. 아니 방음 이렇게 완벽한데 Ni gute yanyumvaga kandi ngo sound proof zikoze neza? Kumba ku ruhande yubashye akabyeri ni akabyinye ka kera anapfukamye zikagira abashyitsi. 느닷없이 찾아와 Mbabarire ko naje ntaguteguje musaza wa Yusuku. 검사님이 유세미 씨 오빠분이신지 Sinenzi ko Yusuku ari musaza wawe. 지금 상태는 어떻습니까? Ameze ati 외상성 경막 외출혈로 rwose ikintu afite ngo bakita traumatic subdural hemorrhage. 그다음에 수술 받았고요. Bamubaza ijoro ryashize bareba bamubaza umusaza we yaviriyemo impiri. 돌아오지 않은 상태. Ariko ubu tuvugana ntagaragara ubwenge amenye ni ibiki. 해야 한다. Baraza gukora MRI mu kanya ni operasiyo z'abaganga MRI umuntu babaze bamukorera byinshi. 형사님한테 들었어요. Detective Parker namwumvise ibintu. 제 거기 간 게 Ngo musaza wanjye aho yaragiye guhura nawe. 하러 간 거라고요. Parker yavuze 네, koko yego. 저랑 그 건물 카페에서 Nari ngiye guhura nawe muri ka kafe ahantu mu nyubako. 저희 오빠를 Kuki se 왜 만나기로 하신 건데? hari ugiye guhura na musaza wanjye? 전할 물건이 Nari mfite 있었습니다. akantu nagombaga kumuha. 그 사실을 None se 알고 있었던 nta 다른 undi muntu wari ubizi ko mugiye guhura? Mukobwa 누군가가 ndakeka ari nk'umuntu wenda 동선을 미리 알고 가 있. wacunze musaza wanjye 혹시 abizi neza ko ari buhaza ahubwo ndi kwibaza niba hari umuntu ufite mu bitekerezo waba uri gukeka. 유 검사 그렇게 만든 게 Ni wowe wagize kuri umushinjacyaha Yusuku ati narakubwiye sha ibi twabibonye. 랑 천송이랑 사... John Songoyi nawe 내가 살려둬서 mpamvu muri bazima buriya ni uko nabaretse nta wundi yakeka dore nawe wabikoze niba atari umukozi we. Hagati aho 이렇게 되신 거 rwose ibyabaye kuri musaza wawe nemera ko amakosa ari ayanjye. 아니에요. Hoya hoya 그런 생각하시라고 드린 말씀. rwose ntabwo ningamije ngo utekereze gutyo. 해결할 수 있게 Uko byagenda kose ndakora uko nshoboye 제가 할 수 있는 ngo 최선 kino kirego mbafashe gikemuke. 말씀이라도 감사해요. Urakoze ku magambo uvuze ni akabogari y'aka 400 ariko CCTV에 찍힌 것도 없고 rwose na kamera nta kintu zafashe ngo ni CCTV 발견된 거 말고는 nta n'ikimenyetso uretse ikaramu yonyine bahasanze. 쉽지 않을 것 같다고 하더라고요. N'abapolisi bazi ko bigiye kugorana. Karamu bahasanze menya ari y'uno musore. Kano kari ku muryango ntacyo ko 유별한데 kuko bariya barakora iki babiri mu nzu barakora ibiki bari mu nzu ari babiri. 집 밖에 두 집 걸로 하나 Ko hari amakantine n'amakafe ukuntu ukicaye ko waba uri akazingo kose waba umwana kose urukundo rurakwangiza. 어세고 Amakafe ni menshi amakantine ni menshi. Bano kakitahire. 그걸 다 놔두고 굳이 집에서 해야 할 말이 뭐야? Ubundi kuki yaje ngo baganirire mu rugo ari kukumva. 얘기를 하면 이렇게 안 나와? Ubundi kuki batinze iyo yarumiwe. Uyamubona aseka kandi ntibikira. 아닙니다. Oya ntacyo do. Ngo bafunguye hano gahita kaza do do. John Songoye 아니? uratashye se? Ndamwihorera. Ndatashye. 나 Dusubire. Babiri barasigarana. 조민주 씨는 어디가? Ese we Domini tugiye he? 마트 Ngiye ku isoko. Ku isoko 나도 가려고 했는데 nanjye niho nari ngiye do. Oya buretse ukuntu yambaye uragenda wambaye nk'umukozi wo mu rugo. Ema nyagasani 겉옷만 걸치고 나올 테니까 rwose kanjye kwambara ikote buretse hi. 하지 마. Kandi ntusige turagenda wambaye gutyo. Semiya myenda bambara mu rugo do ako mundambara umuntu ugiye ku isoko yenda asa neza. Kano kagarutse abagenda amenya banagiye bagenda bagiye. 아 뭐야? Hakebene beke noneho wariyo mbere ya mbere mu isoko nako karaje. Urukundo nyine rwakugira inanga cyangwa inangakazi niyo mpamvu twabaye duhejeje. Ntwari waje agura Dominic kamugeze tayari. Hakebene kiko navuze ngo ntegereze 같이 사서 반반하자. 그쪽 rwose duhahire hamwe. 혼자 살고. Uriba nanjye mbana musaza wanjye twenyine. 이거 봐. Duhahire hamwe. Reba do 원 플러스 원 kano rwose nguragura kamwe bakongeza kandi 이런 게 많다고. rwose ni byinshi umuntu yagura nk'ibi. 딱 나누는 거야. Tugure ibihendutse tujye kubigabana abantu nk'abo babaho. 난 먹을 만큼만 사. Ngiye ngura ibyo nkeneye. 1+1 따위 현혹돼서 필요 없는 물건 많이 사고 그러지 않아. Iyo mitego ngo yagura kamwe tuguha kandi k'ubuntu rwose ngiye ntabwo ijya imfata turapu ni imitego turapu n'umwe. Yarumirwa abanyamafaranga nkwi. Cya ikintu afite. 좋아해? Nose ukunda tofu? 맹숭맹숭해. Njye rwose ntabwo nzikunda rwose mbona rwose nta kintu kibi nyine tofu ngo nta kintu kiba kirimo ziba zimeze nk'izirekuye ni nk'akaji karekare. 그만 먹어. Rwose tofu ndya nizo mu gasosi. 감자 안 사? Ese ntabwo ureba ugura ibirayi? 좋아해. Ye, ntabwo nkunda ibyo birayi, ubwo ni amafiriti. 왜? Asa kubera iki? 얼마나 맛있는데? Ibirayi byokeje ko aribyo bya mbere biryoha. 감자 설탕 찍어 먹어? 소금 찍어 먹어? Ati rwose ubikoza mu gasukari cyangwa rwose mu munyu. Ibaze nyine ifiriti gukoza mu munyu cyangwa mu isukari, ifiriti. 소금. Umunyu. 뭘 모르시네. 감자에 설탕 찍어 먹으면 얼마나 맛있는데? Ubaye rwose ntabwo uzi ukuntu biba bimeze gufata ibirayi by'ifiriti ukabikoza mu gasukari. Ibaze noneho. 설탕 찍어 먹어봐. Ati rwose uzashyire mu gasukari, guhera ubu ngubu uzambwira. 뭘 찍어 먹든 내가 알아서 하면 안 될까? Hasi njye ntabwo nafata ibyo birayi by'ifiriti nkabikoza mu byo nifuza kurya. Karawufunze. 돼지 돼. Koko nyine wabikora. 치킨은? Nawe si inkoko zikaranze. 한 살 좋아. Ukunda amaguru y'inkoko cyangwa ukunda amabere y'inkoko? Ntayo nzi. Eh? Amabere y'inkoko. 퍽퍽한 거. Njye nkunda amabere y'inkoko, breast ni amabere. 무조건 닭다리인데. Njye rwose nikundira amaguru y'inkoko. Umwe akunda amabere y'inkoko, undi akunda amaguru 왜 y'inkoko. 이렇게 자꾸 앞으로 가? Ase ko cyo ukomeza utajya uhagarara ugendagenda? 우리들 은근 식성 Ntabwo dukunda ibiryo bimwe. 먹을 거 가지고 싸울 일은 없겠다. Imyaka dusigaje ku isi tuzayimarana tutarwanira ibiryo. Ubwo kararivuze. Ati imyaka dusigaje ku isi tuzayimarana nta gushwanira ibiryo. Yarumirwa. Jambo rikomeye. Rakareba. 너랑 Njyewe 먹을 일 없어. ntabwo nzasaza nsangira nawe. Kare kitereteye mu bwenge. Mushenze sha. Ibyo tubivamo hano ku ruhande. 견인 보관. Nose waparitse hakurya hari. 왜? Hara rwose kandi utinda bakanayitwara ngo ni kuri towa dina utinda bakanayitwara. 안 돼. Kubera iki se? 누가 데려다 줄게. Reka nguhe kare ifite mu modoka yanjye, agiye gutega tagisi. Yaparitse hakurya aho banazitwara. Agasi kandi bagiye hamwe. 어, 뭐야? 나한테 왜? Hakurya yabaye iki? Ngo cyari ko mbere umwana mubi hano ku ruhande. Ku kazi rwose kuri S&S Group. 저 상무님이 오늘 회의는 취소하자고 하시납니다. Inama diregiteri ya none yagiye kuyizwa nyine, diregiteri ni Jay Cyungu, ntabwo yaza mu nama bamukoboye isura. 아니 왜? Kubera iki? 안 Ubwo 좋으시다. arumva atameze neza. Uyu ari kumva rimwe na nyina. 장모님께서 몸이 안 Rwose ni ubwa mbere nakumva ngo ararwaye. 좋으실 때가 다 있네. Yahoraga ari hejuru y'ibintu nk'aba ari yoroye. 다들 들었지? Ntabyumvise. 회의 취소야. Inama ya none ciswe, irasubitswe ngo ni ciswe. Baco sigara ikigoryi amuryaho imboga. 장모님은 왜 어디가? Diregiteri wacu afite ikihe kibazo? 그걸 왜 저한테? Ahubwo se urampariza iki? Baravukana. 아셨어요? Warabimenye niba ari ibiki? Koko narabimenye. 장모님 동생 Namenye ko muvukana mwonse rimwe. 언제부터요? Kuva ryari sibaza? 화면에 Kuva wahindura ifoto yo muri kompiyuta yawe 지금 가족 사진 ugashyiramo iy'umuryango na papa wawe na diregiteri ariho. Hey, 그래서 제 편이 그렇게 봐주시고 nibazaga impamvu wa mbere y'umwana mwiza, ibaza ikigoryi. 저 때문에 많이 불편하셨. Menya byarakugoye. 약간 Yego do. 아니야 아니야 Ariko ndavuga hoya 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 do, ntabwo byangoye. 너무 제 입장만 생각. Narikunze cyane ndakabye. 죄송합니다 부장님. Mumba ubwo se mwihangane mwihangane. 야, 아니야. Oya hey cyongo. 진짜 아니야 진짜. Oya rwose oya, nta kibazo, nta kibazo. Yaje aha ku ruhande nyine muri ofisi ya mukuru we ngo ntabwo ari buze. Uriya musore ntabwo haje umukozi. 상무님 잠깐 자리 비우세요. Diregiteri rwose ntabwo muri ofisi ye ahari. Mwene nyina 앉아서 기다릴게요. ndamutegerereza aha. He, ni agakobwa gakura hano hasi ntabwo buri kumbona. Bayirebera John Songo utamureba. Rukundo mukuru rwose arakatsirwa turamuzi nta keza ke. Matiruwari yose abadadiye ni nko kwawe wari yoroye. Hose abadadiye. Wizera umwana w'umuntu avumwe. 그래도 예전에는 나를 Rwose yigeze ambera umwana mwiza kandi nabo kari kubwira nde? 잘 챙겨줬었고 Yigeze ambera umwana mwiza. 툴툴거리면서도 Rwose yajyaga ndeba isura yayo ikanyaraje. 라면 사다 달라면 사다 주 Ariko namwaka amakaroni akajya kuyazana. 아, 약도 사다가 Nkomereka ikirenge yaramvuye. 수술했을 때는 Twaragumanye tumara nijoro. 같이 있어주고 Ubwo bambagaga kwa muganga. 내 차에 Naheze mu modoka kubera abanyamakuru. 있을 때만 Yarambwiye ngo njye nihisha gusa. 감싸주고 Ariko mfite ikintu cy'ikosa nakoze. 그러다 보니까 Ndakeka rero 그 사람한테 의존이 natangiye kujya rwose mwiringira mwiyegamizaho. 생긴 것 같고 Ndakeka natangiye no kumukunda. 고백을 했는데 Nemeye ko mukunda. 사람이 108 None yahindutse burundu burundoma ye. 완전 찬바람이 쎄 Yarakonje rwose yaranyanze. 말을 해도 대꾸도 안 Nta nubwo basivuga ngo abe yanansubiza. 보듯이 하는데 Amfata nk'itungo ryo mu rugo. 왜 그러는 걸까? Kuki yaba nkora ibi byose? Niba akubwira nde? 나한테 마음이 Ubu se ni uburenganzira mpaye ni green light cyangwa arankatiye? Yaranyemeye cyangwa yaranyanze? Niba abaza nde? 없는 걸까요? Nimumbwire. Ati rwose yaguhaye ibara ry'icyatsi kibisi. Iyi myenda arantu nyiza aba bantu bambaye. 마음이 Ni bya bibaza bane kugisha inama bakora hafi yo kwa Bukoba. 있는 것 같은데. Ati rwose yarakwemereye yaragukunda. 이거 없어 없어. Wa mugenzi we ati shaka hambirwe zimya se yamukunze he? 라면 사다 줬다며. Uravuze ariko uravuze ngo yakuzaniye amakaroni rado. 동서고금 막느라고 먹을 거 사다 주면 좋아하는 Niba yarakuzaniye ibiryo bivuze ngo aragukunda, umugabo ugukunda ngo akuzanire ibiryo. 거야. Icyatsi aragicana, barakwemereye rata. 아니 좋아하면 고백했을 때 받아줘야지. Nyine yakabaye yaravuze yego, rwamubwiye ko mukunda, nabyo ni ukuri. 그치. Koko rata, koko rata, bukobwa nawe yungamo. 내가 보기에도 좀 아닌 것 같다. Njye rwose ukuntu mbyumva ntabwo yakwemereye, nta green light iri aho ngaho. 아니야? Ntabwo yanyemereye. 고백하기가 쉽냐? Rwose biragoye kugira ngo umukobwa abanze yemere uko akunda umusore bwa mbere, biragora. Knowless yarabivuze yi. 근데 고백하자마자 180 Ariko rwose wamaze kwemera ko umukunda agufata 또 확 바뀌. nk'itungo ryo mu rugo, yibaza. 한다는 건 네가 부담스럽지. Bivuze ngo aba yumva ameze nk'aho uri kumuhatiriza. 부담스러워? Ngiye muhatiriza, wasanga ari umukino arimo sha, ni umukino. 보통 여자가 아니고 Nta erega ntabwo ari abantu bose, si uwo ari we wese. 무려 천성인데. Ni Tone Songoye koko, ni Tone Songoye. 오케이 했다가 쉽게 볼. Ntabwo rwose agira ngo agaragare nk'aho yoroshye ahita ambwira yego, ngiye siko mbyumva. 아니야. Oya, ntabwo ariko byumva. 보통 좋아하면 Ati rwose abagabo 들이대잖아. iyo bakunda umukobwa barabigaragaza, urugero nka Hey Cyungu. 좋아하면 Kuko 그런 ntabwo bisanzwe ko iyo umuntu agukunda ntiyabigaragaza. Hari umuntu wakunda umukobwa cyangwa umugore akabihisha, abagabo bivamo bagaca intege. Yagarutse mu rugo kwa Dominico. 이왕 패 다 Ariko nawe yamenye uko wiyumva. 이대로 물러서기도 그렇죠. Ntushaka gusubira inyuma ngo warasebye. 들이대. Wegenda umubwire uko wiyumva, wongere umubwire, 안 맞. amugire inama. 지금 주춤하지만 Ati rwose mu buzima bwawe ntabwo ugeze aharyoshye, 너 ariko 천송이야. uracyari Coni Songoye, warabiciye koko, yego do. 나 천성이야. Nkende Coni Songoye tarakora ku muryango, password yafungura. 뭐 하는 거야? Uramubikira. 어디가? Ugiye era? Ngiye kuroba. Kuroba uyu ntiyasigara muri esanseri, karayifata ibingo bigezweho. Kamusanze. 어디로 가는데? Ugiye era? 나? Ni kuri se. Turagana. Nanjye twajyana, amagambo menshi tahugiye ni hehe? 좋아해. Nanjye nkunda kuroba. 갔었어. Najyaga njyana na papa kenshi. 근데 Oya. 꼭 할 말도 있고. Ariko mfite akantu nshaka kukubwira, kumve. 11 mu nzira nyine bajya kuroba ye, menya ko agiye kongera kuvugurura umutereto, ni agakobwa byarakomeye. 내가 내 입으로 이런 말하기 좀 그렇게 Ati rwose kuvuga ibi nanjye binteye ikibazo. 미혼 남자들이 연애하고 싶은 여자 1위였어. Ati rwose bigeze bantora nka nimero ya mbere, number one, umukobwa wifuzaga kugirwa umugore n'abagabo benshi, ibaze sigaye atereta. 물론 요즘은 약간 주춤해. Ati rwose wumvishe ko kariyeri yanjye yateye poronje icubira, yasubiye inyuma. 하지만 1위였던 Ariko rwose nigeze mba nimero ya mbere. 그리고 다시 1위를 할 여자야. Kandi nzongera mbe number one, karazimye. 아, 너한테 Kandi hari n'ikintu 했잖아? nakubwiye. 뭐야? 어떤 말인지. Ibyo navuze urabizi. 근데 넌 아무 답이 없어. Ariko ntabwo wansubije. 답이 없을 뿐만 아니라 Nta nubwo si ukuvuga ngo ntiwansubije byonyine, 날 개무시하고 있어. uri kunyirengagiza burundu. Unbelievable. Kajya kanshimisha basi nyine, ijambo nyine ni believable, ntabwo byumvikana, ntibishoboka, ntibibaho. Unbelievable. Nta va bagira hani believable. 어떻게 나한테 이럴 수 있지? Gute ibi wabinkora? 이해가 안 돼서. Njye simbyumva, ushaka gusohoka mu modoka, ibaze. 고속도로인데? Ariko turi mu nzira gutyo, nta modoka apfa kubona koko nyine. 오케이. Sawa. 이따 계속 얘기하지 뭐. Ndaza kuvuga mu nyuma, aza kongereza ni nk'ak'abakobwa ngo bige i Kigali baje kurobera aha harakonje, aka ni agasazi do buranye no kuba waba umeze kose, Imana yagufatiye umwanzuro irakwihera ye. Ni akagoryi rwose bakita Imana akazina mu gihugu byaciyemo ye, kuva ari akana gato amafaranga yazanye umwaku mu rugo byatumye na se abacika. Rwose ahantu ni heza, nta kwasa, bagira ngo ni sigwayici, nta muntu uhari, rwose ni heza, agatinya abantu bibaho sayine baranagakatiye, nyamutandukanye urukundo n'irari. 어떻게 알았어? Ni gute wamenye aha hantu? Ujya ukunda kuhaza? 나 이럴 때니까 Rwose kuza aha ngaha naraheze mu rugo ntako bisa, kasaze do dore do ni mu rubura nyine, amazi aba ari munsi y'urubura, uratobora ugashyiramo ibindi bari no gutampuriza igihe. Ati rwose ibi ni byiza, ntangiye gutekereza dore taye do Banyaziya rwose Imana yaragiye irabima, irababwira ati mwihangane ngiye gushyira Abanyarwanda, hey Abanyarwanda ngo yarabahaye inani, utobora urubura amazi aba arimo hasi ugashyiramo indi bane bayita huko. Rwose areba kandi ibyo kibereyemo, inyungu yenda kuzitahira, niba azava inaha niba azahera inaha. 11 kaza kamugwaho ubugoryi. 나 잘 타지? Ndarenze sibyo? 네, 투기를 좀 했었거든. Rwose rwose sinkubeshya, ibi bya skate najyaga mbikora nkiri umwana. 내가 계속했더라면 우리 김연아 선수 이전에 Rwose yaba ntarabivemo nari kuba ndusha n'uwitwa Kim Yuna, iwasa n'ubwo nyine Kim Yuna byaramuhiriye tiyo ntabireka nari kuzamurusha Kim Yuna ntawe nzi. 선수가 있지 않았을까? Wabwira 커피물 끓여? sore gukora ikawa nanjye unkorere, ibaze dukora ikawa nanjye unkorere. Aragafata kabwize burage gusa baragakatiye. 원래 대답이 Koko utabeshye waje aha hose 여기까지 온 거야? kugira ngo wumve icyo ngusubiza ni ikibazo. 아니, Koko hoye niba ari mpamvu ki? 같이 있고 싶어서. Ahubwo nashakaga basi mbe ndi kumwe nawe tube turi kumwe bibaho. 근데 Ariko barakanze ko baragakunda to. 대답이 듣고 싶기도 해. Nshaka no kumva nyine igisubizo unsubiza koko. 좀 해줘야겠네. Koko reka ngusubize rero. 이미 Reka ngusubize 했다고 생각했는데 kuko n'ubundi ntekereza ko nagusubije na mbere hose. 못 알아듣는 것 같으니까 Kuva umeze nkaho utari kubyumva 말할게. noneho kankubwire noneho nsobanuye. 싫어. Singukunda ibaze. 네가 이러니까 Niyo wigize gutya 더 싫어. ndushaho kukwanga ibaze. 그런데 왜 날 도와줬어? None se kuki wamfashije? 힘들 때 왜 옆에 있어줬어? Kuki rwose wambaga hafi kubera iki? 해서 Kuko nakugiriraga impuhwe. 그리고 Kandi ikindi 연예인이라고 하니까 waravuze ngo wari icyamamarekazi 했고 kuko ni ukuri byari byiza. 호기심이 그랬던 건데 Nabikoze kubera amatsiko. 또 좋아서 그런 줄 알아. Menya waragize ngo ndagukunda umbabarire ibaze. 그래도 자존감 강한 여자니까 Ariko sininzi ko wakora ibi ngibi 이렇게까지 나올 줄 kuva wariyemeraga cyane nk'icyamamarekazi yarapofotse. 알았으면 그런 짓들 Sinakabe narekwaye ko nitwaye 안 했을 텐데. iyo menya kuzigira gutyo ukibyitiranya n'urukundo eh. 그래서 Ubwo se hanyuma karize 내가 어떻게 했으면 좋겠어? ubwo urashaka nyine nkanjye nkora iki? 내 눈앞에서 Ahubwo we mva mu maso yibaze, mva mu maso waba ugize neza marira. Episode 11. 그런데 Ariko si ubwo disikarize yose noneho nk'abantu mu rukundo ati rwose ntibagire urukundo rwanjye hasi koko kuki mba ntekereza ko 거짓말하는 것 같아. Kubera iki mba ndi gutekereza ko uri kumbeshya umbwiye ngo ntunkunda? Kuki mba numva uri kumbeshya? Akaririmbo rwose kabageraho karimo inyuma. Kuki umbwira ngo ntunkunda nkumva uri kumbeshya? Gwina aramubeshya umusore yi agwina abura amezi make ngo yisubirire iwabo. Numbaze ngo iwabo ni hehe? Ngo ni ku nyenyeri hirya yo hejuru yo. Karirimbo rwose kabagereho eh. Niba kari butahe gute? Episode 11, My Love from Another Star Champion. Disikari itahiye gusa nyine ni ikibazo mw'abantu mwe birababaje. Katashye n'amaguru urukundo rurakatsindwa ni rwiza ariko do ja Yesu ko yavuye ku isi adashatse hari icyo atakoze ntimwamubambye. Kumbe disi mu nzira agenda hari yaje ibarinde kumbe haje icyungu wagowe musanga aha songo yi rudashoboka hano. 유경아, Hey cyungu, 네가 여길 어떻게? Wabibwiwe n'icyo amusanze mu nzira rwagati menya yahamagabo wejya mu modoka bazageza ahagute. Dore umusore disi isigariye hakurya nawe nyine ntabwo ari we hey yateguwe n'udukawa tubiri nawe ntatwo yanyweye nyine ni ukuza mu ruhu ugatobora akantu kameze nk'akenje ugashyiramo indobani ukabona atekereza neza unayungurura ibitekerezo ye. Kano karacyajya mbere bakise ngo My Love from Another Star bangita champion wari yoro hano mu nzira b'abataha nabo nyine urwabona urudashoboka ni hey cyungu na n'uyu songoye tumbabarire. Oya nta kibazo waririra. 그게 아니고 Ati noneho ntabwo ari ibyo ngibyo. 몰랐거든 네 기분. Ati rwose njye namenya ukuntu wumva gumize yamwanze kenshi. 살면 이런 기분이. Burya gukatirwa ni uko umuntu yumva ameze ngo birakatsindwa ntabyo nzi. 나 너무너무 빛이. Ati rwose numva nteye agahinda ndababaje ndi miserable wabwira myaka 15. 만 그렇지. Ati rwose njye ati rwose biragora iyo ari ubwa mbere. 한 15년 당하면 Nyuma y'imyaka 15 biroroha. Ibaze ubwo aravuze. 야, 너 처음에 전교생 다 보는 Wabinkoze bwa mbere imbere y'ishuri ryose, ikigo cyose kireba ku ishuri. 너 쪽팔렸겠다. Menya byaragusebeje. 보는 사람 없어도 Byaragusebeje. 것 같던데. Nanjye ubwanjye byanteye isoni, nta n'umuntu wari uri kureba. 당연하지. Koko nyine narasebye, cyarihanganye. 아 그래. Mbega. 이렇게 얘기하니까 Ati rwose kuganira nawe 좀 낫다. biri gutuma numva nguwe neza nibura. 야, 근데 Erega wakumva umeze neza, 하다가 갑자기 한밤중 ukaza kuhatakwa n'agahinda nijoro. 주의하고 Uze kubicunga, wibe maso koko se. 누워서 발차기 하는 기분이 뭔지 알게 될 거야. Uraza kumenya ukuntu biba bimeze uri gutera rwose imigeri mu kirere kandi uryamye nijoro. 그렇구나. Ndabyumva. 야, 욱해서 새벽에 막 전화하고 그럴 수 Ushobora kwisanga uri kumuhamagara nijoro, 있어. ariko ntuze kubikora. 네가 얼마나 싫어했는지. Reba ukuntu wabyangaga nyine he. Ndabyibuka muhamagara mutuka. 짜증났었어. Ati bwa mbere na mbere rwose ukavuga ibijambo nyine by'abanyamerika nyine ngo uti was fucking annoying, bandika ubudomo. 야, 개 짜증까지. Ngo fucking beki iki se kara nyine basanga ibigambo byandura, no mu Rwanda barabivuga. Tumbabarire wihangane, baramwanze. 이런 것도 듣지 말고. Indirimbo z'agahinda uzireke. 그런 거 들으면 이 감정 제어가 잘 안. Iyo uzumva rwose amarangamutima arakunanira iz'agahinda. Indirimbo se zakugize gutyo ni izihe 너가 안 됐니? z'agahinda wumvaga? Ariko sinagukunda ngo nkunde neza yumvaga, sinagukunda ngo nkunde do ibi ni umwanda, ntabwo wakumva basa amarangamutima yanjye koko. Menya ari soshomura w'iwabo uyu, cyangwa wamutekereza ukabaho. Abantu bakundana rwose mba nibaza intambara mu Rwanda ari iyiki. Urukundo rurizana. Ati rwose unkunde tukigumanira, ntiziyumvaga z'ubugoryi. 나쁜 기집애. Mbega karaya. 좀 받아주지. Kakabaye karakwemeye kari kivuga. 말이 Ndabizira sibyo? 차라리 내가 그때 받아줘서 Iyo mba naravuze yego, wari kuba basi waranterese ukantereta akanya gato. 너 나랑 조금 사귀다가 Wari kuntereta iminsi mike. 난 실체 알고 질려서 Rwose ugahita urambirwa umwanda n'ubugoryi bwanjye koko ni ukuri. 누구라도 너 좋단 사람만 Ugahita wiga gukunda undi muntu ngo ntumbaze, tubari kumenya ubugoryi bwanjye ugahita unyanga. 가 Ariko se 어떻게 알고 온 거야? wabwiwe n'icyo aho narindi wotoke ni gute? 그 사람이 Cyangwa yaguhamagaye? 띠? Aravuga Domini Josha. 어 Yamuhamagaye umusore ni uko mwikuraho Burundi bazinda kwitahira. 보내기 또 싫었나 보네. Basi yanze ko ntaha njyenyine. Ibyo ngibyo 일종의 배려야. izo ni impuhwe yakugiriye nk'izo wangiriraga za kera. 뭐야? Nta kintu biba bivuze ku muntu wakwanze. 뭐가 그렇게 좋냐? Ariko ubundi umukundira iki cyane? 되던 게. Nagukunze imyaka 15. 그 자식 뭐야 되는 거야? Kuki utankunda akaba ari we ukunda habura iki? Ni ikibazo koko wakibaza. 얼마나 많다고? Ko mutanaziranye kuva na kera muciki. Bombe desu yahari yiboneye haje Mr Jang inshuti ye yo nijoro. Uri hano? 저는 오시라고 전화 Sinegamije kuguhamagara nijoro. 뭐 Musaza 하십니까? ngo uramude mubeke 그냥 혼자 밤낚시 중입니다. ngo uri wenyine kuroba nijoro ntacyo bigutwaye ngo umeze neza urambaza ngo ndi mubeke. 아니 Oya 하는 소리는 아니고 ngo kuza kwanjye ntibyari ngombwa. Basaza 뭐라는 소리지 뭐. washatse kumpamagara kandi wari ukomeje wanampamagaye. 와주셔서 Wakoze kuza 입니다. rwose urakoze kunyitaba. 누나 잔소리가 슬슬 Umugore wanjye asigaye agira amagambo adahagarara bashaje. 시동을 걸어서 Asigaye avuga amagambo adashira. 이고 있었는데 잘 Rwose nangiye kugenda rwose amagambo ye nyarambirwa. 됐죠 뭐. Kuba musize mu rugo nkiyizira ntako ntagize. 때랑 그러더니 Tukiri abana bato si uko yari ameze, abagore bose basaza bafite amagambo. 늙으면서 점점 잔소리가 심해집니다. Uko agenda asaza rwose amagambo ye agenda aba mabi cyane aba na menshi. Ibaze 변호사님 Mr Janga yego arisaziye. 같이 Buriya muntu yumva ameze gute? 늙어간다는 건 Umuntu yumva ameze gute yabyumvikana gute? 어떤 느낌입니까? Kuba nyine abantu bakura bagasazana bimeze bite? Nanjye numvireho umusaza abanza koza mu minwa. Abantu kuba basazana ibyo bintu nyine umuntu abyakira gute? Njya mbyibaza. 같이 Ati njye ndashaka 늙어가고 싶습니다. gukura nkanasazana n'umuntu. Ibaze menya ruyo nako nyine ntabwo karyama ngo iyo bakwanze ngo urarutera imigeri mu kirere kandi uryamye ndarengana. Bibaho njya mbyumva n'abantu, nta muntu ndakunda nanjye nta muntu urankunda, ni abantu bagiye bagira irari gusa. Musaza naradusubiza menya byanamucanze niba yasinziriye. 어째 안색이 안 좋으십니다. Mba nutameze neza, kumbe kari maso. 오늘 그만하고 일어나시죠. Reka tubyite ibya none birangirira, tubyite umunsi. 춥네요. Gusa two ko yego, burya ndanakunje. 아니 요새 왜 이렇게 춥다 춥다. Kuki utangiye kumva ukonjakonja? 어떤 분이 그러니까 불안해 죽겠습니다. Atari uko wari umeze, utangiye kunkanga. 예전에 Igihe gishize kirekire, 죽을 뻔한 저를 살려주셨던 umugabo rwose yantabaye mu rupfu, ararunkiza. 그분이 그러셨어요. Uwo mugabo yarambwiye ngo wa muganga bitaga Hoduni wa kera, 선배님은 그 언제나 ngo umunsi umwe bazasubira iwanyu. Baraganiriye biratinda. 것입니까? 우주의 순리에 달렸습니다. Byose biterwa n'ukuntu mu isanzure cyangwa isi yose imeze. 반드시 그 Ariko rwose ninkomeza gutegereza hazaboneka uburyo nzatahe. 길 방법이 없으니 Ati rwose ubu nta yandi mahitamo menshi mfite arenze gutegereza. 석 달 동안 선 Ati rwose nabonye byinshi 많은 mu mezi yose 3 maze nkuvura. Yamuhaye amezi 3, natunguwe kenshi, nagiye nkubitwa n'inkuba, kandi ikirenzeho 전화 좀더 rwose ukuntu ibintu nzi mu buganga naho ngarukiriza amaso byose warabyaguye. Ariko nanone 한 가지 걱정이 되는 hari akantu kabanje kakiri kumbangamira, ukamangayikisha umusaza w'umuganga. 음양오행과 통한 Buriya rwose umubiri w'umuntu cyangwa imibiri yacu kurekera imbaraga za yini n'iza yanga, harya ni yini na yani ndakeka. 무엇 하나 Rwose ubuzima 천지와 상하여 ntabwo bwabasha kubaho 유지될 수가 없 butihuza n'itegeko ry'isi risanzwe, law of nature. 우주의 근원 역시 생명의 근원과 마찬가지. Ati rwose ahantu isi cyangwa isi yose ituruka ni nk'aho ubuzima buturuka nyine, imibumbe yose ituruka ni nk'aho ubuzima buturuka. 불통 Uwo mugabo ati connection yigeza ku buzima nyine buzira ubuzima buzima nyine, connection ngo nigeza ku buzima buzima. 불통적통 Noneho iyo nta kintu ufite kiguhuza n'abantu cyangwa nta gihuza ibintu gihari, byose bijyana abantu ku burwayi. Sickness ni uburwayi, health ni ubuzima. 그런 Ndamwumva nyine ngo health center, ikigo nderabuzima y'umubiri wawe 천지의 기운이 통하지 utari kwemera ngo wihuze n'isi, 선비님이 urakeka 언제까지 상 umubiri wawe wamara igihe kingana iki? 언젠가는 Umunsi umwe 우리가 모두 imbaraga nawe zizagushirana. Ibyo bamubwiye tinizere ko 그 기가 새하기 전 umunsi rwose wo gutaha uzagera 고향으로 돌아가 mbere y'uko imbaraga zawe rwose zisubira inyuma zikamera nk'aho nta n'izihari. Muganga wa kera Ho Jun yabibwiraga uyu nguyu tuzi nka Mr Jang. 아마 Tinizera ko 그분이 말씀하신 한계치 aho yavugaga rwose nanjye maze kuhagera imbaraga zigiye kuzamushiramo, 있는 게 sigaye arwara nk'abantu. 생각합니다. Tawe yambwiye ngiye kuhagera none 머물고 싶으셔도 이제 더 이상 머물 수가 niyo wabishaka ntiwaguma ku ino si yacu, nabishaka ntibyagukundira. 순리를 거스르고 머무른다면 Ati rwose ninjya kurwanya nkarwanya uko ibintu byakagenze nkaguma inaha ngaha, twumve hazaba iki? 않아 죽게 되겠죠. Umugabo ati ntabwo nzarama, nzahita mpfa vuba nadataha. Janga arumirwa. Hano ku ruhande wa mukobwa wacu, wa mukobwa yamigera arayitera nguyu karabyuka. Urukundo ni inyatsi, bazi izina afite mu gihugu n'ibiri ku musaza we. Geze aha musanga ku nzoga n'inkoko nijoro. 뭐야? Uri mu bikira? 우리 윤재 한잔 할래? Ushaka dusangire chérie? Ibaze. 그치? Oya, 우리 윤재 아직 urakiga muri ka segonderi. 작작 마셔라. Ntukajye unywa inzoga nyinshi, 선생이 술 n'ubundi nta nubwo uzishoboye. 알았다. Yego mabuja, mwita nyirabuja na chérie. Aya macupa abanyakoreya banyweramo y'icyatsi kibisi, menya nayo inzoga bagira ni ukurara ucuramye. Mana ijya indinda ibi bintu ngo byo gukundana n'abantu buragusinzira. Bibaho kano bakise ngo my love from another star 11. By'ubuzima bisanzwe byari byaraciyemo ukuntu igihugu cyose kikazi kinjiza ubufaranga kaje kwifatira amazi. Cyabagira ibimashini bibahaga kawa, icyayi, amazi nukameze. Hey, ngiye kwigara mu gitondo. 고3이. Niga mu wa gatandatu ndi gusoza, mba ngomba kwiga ibandi. 공부해야지. Ngomba kwiga. 네 입에서 공부. Nari nzi ko ntazakumvuga ko ugomba kwiga. 거 보니까 Nyuma yo kukureba umeze kuriya nijoro, 해야겠더라 공부. rwose numvise nkeneye kwiga. Ntumbaze dore ari kunywa inzoga. Maze kukubona nijoro natekereje ko ngomba kwiga rwose, nakukuyeho inama. 열심히 해야겠더라. Rwose navuze ngo ubuzima bwanjye 막 살면 안 되겠더라. sinkajye mbusuzugura mbutesha agaciro. Iba yakoze ibiki? Ukuntu areba mu maso nawe se njye ni ibiki? Rikomereza. 야, 이 새끼야! Ako sha. 뭘? Njye se nagize nte? Uyu nguyu yaraye yasinze, niba yakoze ibiki, tangiye kwibuka ibyabaye nijoro. Buriya inzoga si ikintu, bayita mu cyurabuhoro, ariko ni na muraza buhoro. Ati rwose wagira ngo barandashe we. Dore nijoro yaraye yasaze. Do ku meza ni ntabyo twabonye, wagira ngo narashwe we. Gira ubwoba, gira ubwoba. Dominijo muri saro, musaza we yari ahari. Domini kwa gatandatu, Domini do Domini ngo ni Domini Juni. Ntabwo byarangiriye aho, nijoro yaje no mu cyumba, arebye telefone, manager Domini Jo yamuhamagaye. Basi yamuhamagaye saa 6 ijoro ryose ryose, inshuro nka 600 arayahamagara koko. Nyagasani, dore uwa nijoro n'uriya uri ku buriri, uba none ahantu uyu uhagaze, kuki utari kwitaba? Ari kubyibuka. 핸드폰 사줘서 사놓고 왜 안 받? Naravuze ugure telefone urayigura, none yitabe, yitabe mu cyumba nijoro. Ngo dore ari kwitinya, ninjye bari nijoro cyangwa bari banguranye. Dore nijoro yari yasaze. 나 안 할 줄 알았지? Wagize ngo ndamanika amaboko sha? 거야. Ndaguhamagara mpaka aho witabye. Kanitinya. Dominijo, Dominijo, ibi ntabyo twabonye. Ari kwitinya. Asi nyagasani, aca bugufi. Biba byarangiriye hehe? Telefone arayahamagara ijoro ryose. Arebye kuri hano ajya mwandikira message, manager Dominijo yamwandikiye. Mana nyagasani, message nka miliyoni. Tiwakigoryi we. 이러라고 써. Wese wowe bitaga myungushi imbogamo, yaravuze ngo uzabikore gutya. Ati rwose uzakubitwe n'inkuba, uzajye rwose kwicaza akabuno kawe kuri ka gasongero ngo ka boti. Yamubwiye amagambo. 다시 이봤어. 생각해 보면 안 될. Ako ntiwabitekerezaho basi 지난 ko nzitwara neza? 때문에 그래. Se ni cya kibindi cyawe namenye uri kunyangira? 내가 물어준다고 했잖아. Navuze ko nzakugurira ikindi, tuzajyane y'inconi ngo bacuze. Yamwandikiye message nka miliyoni, telefone arayireka. Yari yasinze, musaza we yarebaga byose. Ayiwe we, hano ku ruhande kajye kuborosa buroso ukuntu bungana hasi n'ukuntu bungana hejuru. Byamamare kazi kumba ahanga nibabaye iki? Yagiye no kwa Dominijo ku muryango. Ibaze nijoro, ibaze bite na za nkweto. Dominijo ajya abona ukuntu umusore yanabyutse. Nawe undebere ndi mubikira gasanza za nkweto by'inkweto. 네가 훔쳐간 내 Za nkweto zanjye wanyibye. 좋아했. Warazikunze. 몰래 훔쳐갈. Warazikunze mpaka unazinyibye. Mukobwa ara 이건 왜 koko nazi uko ukatwitwarira umusore. 추억이 Ati rwose za nkweto zanjye zifite inzibutso zigendana, memories ni inzibutso, ibyo wibuka nyine byabaye. Kaborosaga birakajabo kagasinda korogati do, imbaraga zirabura, ibintu karaye gakoze si iby'i Rwanda. Yarajya kwa muganga. Dore umukunda araha hano hari nyina. 형 Mama. 출근했죠? Jecyungu yagiye ku kazi? Yego, yagiye. 출근하네. Ntabwo se kutajya gukora wa mwana, uragira uzibe. 있어서 Numvaga ntameze neza, nafashe kakunje koko. 쌍화탕 다려서 Rero nakuzanira agasosi k'amagi mu cyumba cyawe, banza ujye kuruhuka. Ne. Heka njye kuruhuka. Mukuru we yagiye mu kazi. Uyu munsi ukurikiye yaje ahangaha, yari mu cyumba cya mukuru we cyo mu rugo nyine. He ntawuhari, cyagira amabanga. Kuri uyu ahangaha harimo butiruwari nyine, kugira icyumba cyo kuraramo gusa nta bintu ngo he, usanga harimo n'utu ofisi byaremewe. Hano hari pasiporo nyinshi zihari za leta ya Koreya, gera nko muri 3 gusa nyine. Ngo umukuru afite umugore batandukanye batakivugana. Hano rwose ya Jay Cyungu ni pasiporo ngiyi. Menya hari umugore bamwita, menya ariwe bitaga Yanga Minju, ntabwo tumuzi neza, naba mbishye rwose. Ahangaha yibutse kano gasore ukuntu baho ntibabihuriye hehe, ndaza guhura. 아깐 고마웠다. Tuwakoze ku bya kare. 어쨌든 나한테 연락해줘서 kumpamagara, kudatuma Songo yataha wenyine. Kaje kumushimira, ntacyo twabonye. 겨우 그 얘기하려고 여태 기다렸네. Wategereje ngo umbwire ngo nakoze koko. 12년 전에 Nanakubaze. 송이 구해줘서 Nanagushimire ko watabaye Songoye imyaka 12 itambutse. Ibi ntabyo twabonye. 그것도 고마웠고. 아니라고 했지. Ariko navuze ko mumbeshyera. Songoye nta nubwo azi ko ari we wamutabaye. Umusore aracyabihakana. 네가 그 사람인 걸 모르는 Ntabwo azi ko ari we wamutabaye. 널 많이 좋아하는 것 같아. Ariko aracyagukunda cyane. Nabimenya none azasara. 넌 정말 Ase 우리 송이가 싫은 거야? kuko utabeshye Songoye ntumukunda. 아니 Ikibazo gikomeye. 뭔가 다른 이유가 있... Cyangwa hari indi mpamvu yatuma utamukunda. Ibaze umukobwa impamvu iramugarura. 오지랖도 가지가지. Wa musore uzi gushyira amazuru no mu bitakureba. 여자가 Umukobwa ukunda 타는데 harankunda. 겨우 그런 게 궁금해? None ngo nibyo ushaka kumenya eh? 네가 좋아하는 여자면 Niba umukunda 마음이 어떻든 신경 uko njye yumva wibigiraho ikibazo. 네 방식으로 그 여자를 지켜. Genda rwose umucungu mube hafi mu buryo bwawe. 그리고 Ntabyo twabonye. Kandi Jay Cyungu mukuru wawe. 이재경 Jay Cyungu ni mukuru we bamuvuzeho. Nibazaga impamvu yibutse ibi. 어떻게 알아? Umuvandimwe wanjye si umuzi gute? 지난번에 Umuvandimwe wanjye 우리 형도 너에 대해 물었어. nanjye yakumbajije ejo bundi. Yego mwene nyoko. 천송이를 John Songoyi 네 형으로부터 지켜. umurindi uwo wita mwene nyoko. 무슨 소리야? Uravuga ngo ikira 그게 urasusurutse. 너를 다 알 수가 Nanjye ntabwo ndabimenya. 더 이상은 얘기할 수가 없어. Ntabwo rero mfite byinshi byo kukubwira ariko umurinde mwene nyoko. Niyo mpamvu aje kumucakaza ahangaha. Menya hari umugore bitaga Minju bavuze ngo ari mu Bwongereza baratandukanye simpizi nuko nabyumvise. Hano ku ruhande uyu tumuzi nka mama wa John Songoyi. Niba bamubwiye ngo iki? 1인 기획사요? Agence y'umuntu umwe. 지난번에 우리 이사방 Ati rwose umukwe wanjye w'ahazaza, umukwe w'ahazaza tumuzi nka Heicyungu. Niba ngaganira nande? 우리 희경이가 잠시 Ndavuga Heicyungu yarabivuzeho. 자 Koko 우리 송이만을 위한 기획사를 uzakora agence ya Songoyi wenyine nyine ikigo kimukorere nyine amafilime y'ibyo akora byose cya wenyine. Sasa ndebere filime ryabandi ryinjiriye umugore mama wa John Songoyi. 네. Yego. Yego mama wa John Songoyi. 이번 사건 안타깝기도 하고 Ikibazo cya Songoyi nanjye kirampangayikishije. 직접 송이를 Ndagira rwose 해주고 싶어서 abari njyobora management ya Songoyi. 상무님이 직접 Rwose ntabwo nigeze ntekereza ko ufite gahunda nk'iyo ngiyo mu mutwe wawe. 네요 나 Mugore araha. 저녁에 시간 되시면 식사 Ahubwo dushaka dusangire nanjye iri joro. Ibaze. 모시겠습니다. Nyemerera nze kuza kukwakira rwose. Of course Nawe rwose arakivuga niba yaragikuye hehe wofu kose wumve. 모시겠습니다. Emera nze kukwakira wumve. Of course Of course ni ukuri uravuze ya mpeta. Mwetera n'umwako. Ngo ntumbaze niba abuze umwana agiye gushaka ahangaha. Paka 한 명은 중소기업 회장인데 여든이 넘으신 분이고 rwose umuntu nk'awaguze ya karama afite akabiro k'amategeko ayoboye kandi yarengeje imyaka 80. 지금 태국에서 요양 중이랍니다. Ubu tuvugana rwose aherereye muri Thailand hose ni muri Aziya. Yageze muri Aziya ya Thailand irashoboka. 또 한 명은 무용가인데 Undi muntu waguze iyo karamu ni umubyinnyi bazi uwo mubyinnyi. 사건 당일 체코에 가 있었고 Ndetse rwose uwo munsi ibintu byabereyeho Yusuku yakubiswe yari afite ikirori 아직도 기억하지 않은 kandi ntabwo aragaruka muri Koreya. 2년 전에 사망했답니다. Ndetse undi muntu wa nyuma wa gatatu waguze iyo karamu amaze imyaka 2 apfuye. Mwitonde. 사망? Yarapfuye. 서진이라고 Bamwitaga Hani Sojin. 물리학자였는데 Yari afite rwose imyaka 32 yiga nyine ku by'ubumenyi bwo mu kirere, astrophysicist ibyo mu kirere. 실종됐다가 사망. Yaragiye yarabura baza kwemeza ko yapfuye. 아, 국내에 딱 이 세 자루라며. Kwaravuze ngo iyo karamu yaguzwe n'abantu batatu bonyine muri Koreya. 세 명이다. 아무 연관 없는 거야? None ngo nta nango ufite aho ahuriye n'ibyabereye ahangaha batoye ikaramu. Twumvise rwose mitajanga ngo yagiye yandikisha impfu nyinshi z'uriya musore Domini Joe yabikoze kenshi. 서진이가 뭔가 이 죽은 거 확실해? Ntabwo atabishoboye bita Hani Sojin kuko yarapfuye. Hano hari uhari 11. 근데 어딜 싸돌 Ndetse rwose afite nawe nyine afite kamera zifata amafoto amavideo mu nzu y'ibihabiri rya dahari. Yatangiye kureba umunsi kano gakobwa nyine kaza mu rugo ahanganye na Jay Cyungu hirya iriya. 간 거야? Cyangwa yagiye guteretana bari bamwinjiriye. Kari kari nyuma y'intebe burya ibaze. Yarakabonye n'agakozi ka Jay Cyungu nta kuntu yaba atarakabonaho do. Niko amaze gukora byinshi niko kateze urupapuro iwabo na hanyura ngo yariyahuye. Fashe telefone rwose areba nga message ihaje ni message ijeho. Hariho Jay Cyungu na nyina bakasongoye. 너무 잘 지키. Aturi gucunga ibitekano basongoye umeze nabi. 찾았어. Byansabye gushaka ubundi buryo yageze kuri nyina. Yungu yahagurutse 선택해. ati none se ni ibiki we hitamo. Ahangaha ni abakinaga filime ati ni ibiki hitamo, n'abakina ubwo ni kwa Semiya cya kigori gikunda guteretana. 오케이. Ewa namukatiraho ni sawa. Na bwa nyine bwa boma burari ngo ni bwa wurinuna burahari bumwita songwe ngo ni wurinuna. 언니 추우시죠? Semi ntabwo ukonje, ugiye kwa muganga se? 아니 나 어디 들릴 데 Oya ngomba kugira ahantu mbanza guca, abasaza ararwaye. 있어서 갈게. Ndatwara imodoka yanjye. 힘들해. Namwe nimwitahire. Hey, na musaza we ararwaye ntabwo yapfa kugenda gutya, ntabwo azi ko umusore akunda mukuru we hari icyishe. Semi ari kwibuka uyu nguyu baraganiriye. 너한테 했던 말 Rwose ibintu nakubwiye reka mbisubike mbivuguruze. 무슨 말? Uvuguruza ibikira ibyo nakubwiye reka mbivuguruze nisubireho. 친구로서 유쌤이 Ati naravuze ngo 라고 했잖아. sinifuza kuba naguhomba nk'uhomba inshuti. 그게 얼마나 이기적이고 Ati rwose namenye ko nari ukwikunda kandi ari n'ubugoryi, nyine umuntu agashaka ko mukundana ati tubireke gukundana twibere inshuti ntabwo bibaho. 내가 널 잃고 싶지 않은 마음 Ati icy'ingenzi kuri njyewe ndashaka kubura kuri wowe. 네가 행복해지는 거야. Ati rwose ni ukubura ko nakubona basi wishimye. Yaramwanze. 사랑해줄 수 없는 남자 옆에서 Ati rwose kwigira ngo uri inshuti yanjye kandi ndi umugabo wanze kugukunda warankunze singukunde biba bigoye. 네가 행복할 수는 없는 거고. Ati rwose gutyo ntabwo wazabasha kwishima. 넌, Ariko 넌 그러고 있잖아. uri kubikora uri kunshimisha. Uyu ati njye ariko sinishimye, ibi ntibyabaye. Ati njye ntabwo nishimye. 그래서 Natekereje 나처럼 만들면 ntabwo rwose natuma nawe ubuzima busa n'ubwanjye nawe utishimye z'uru rukundo ntagukunda. 이제 Ahubwo bivuze ngo 유쌤이 난 널 no kuba inshuti ntabwo nzongera kukubona nk'inshuti, menya birangiriye aho n'ubucuti bwacu burangire. Kano kabyibukaga ntabyo twabonye. 11 wariyoro uyu we rwose ibyo nanone ni amahamba birarenze aho yaraye simpazi. Hari uwamukomangiye mu rugo ibarinde. Uwamukomangiye ngo navugaga ntimwumva ariko kumbe ni Kasemiye. Aramubonye 어쩌라고. kuki aje abitunguranye kuntu yambaye 이거 엉망인데. ko ngaragara nk'umwanda se crap ni umwanda. Semiye ari ku cyangwe nayo yahise yihindura ubukobwa biraborohera. 들어가도 되니? Hano se hari karibu kabyimbye baje kuganira twumva abana bari inshuti filime itangira twumve. 어색하다. Rwose ibintu biteye ubwoba. 네, 어색한 순간이 올 거야. Ntabwo nanditse ko nawe nazakubera umwana mubi. Barashwanye. 난 너랑 있으면서 어색할 때 많았어. Reka nanjye nabaga ameze nabi kenshi imbere yawe. 거지. Ahubwo nyine wewe wariyemeraga cyane ntabwo wabibonaga wabaga wasaza ndabyumva. 암튼 Ntokwiriye hagati aho 나 너 밖에 서 있는 거 보고 옷 갈아입었어. utegereje hanze nagiye guhindura imyenda iyi 머리도 다시 묶고. nanahambira umusatsi wanjye nanone. 옛날에 그럴 필요는 없었는데. Byose nabikoraga mbere. 네가 원하던 대로 나 너 의식하나 봐. Bivuze ngo rwose usigaye ungera imbere nk'uko wabyifuzaga nkabimenya. Yiba akanahangana ajyaga amusuzugura ati nakubonye mpindura imyenda mpambira n'imisatsi ishime nsigaye nguha agaciro. Yarumirwa. 그래. Koko. 그래서 Hanyuma se 고맙다고 해주길 바라는. ushaka nkubwire ngo urakoze bose ni inshinzikazi. 너 굉장히 꼬인 애구나. Ati rwose byaragucanze. 나한테 안 좋아. Ibyo ntabwo ari byiza kuri wowe 친구로서 nk'inshuti yawe. 친구였던 사람으로서 Ndavuga nk'uwari inshuti yawe arivugura ati nari inshuti yawe. 충고할게. Kajya nkugira inama. 너 그냥 너대로 살아. We genda uba ubuzima bwawe bwonyine. 나 때문에 꼬이지 말고. Niba ukajya bigucanga kubera njyewe. 난 이미 너 때문에 인생이 꼬일 Ubuzima bwanjye bwarizingazinze kubera wowe. 때문에. Kubera iki? Kubera njye bapfa umusore wowe araheza ntiyarihingutse umusore akunda akunduye. 말했지. Wajyaga aho rwose wibaraguza nyuma ya rya joro. 12년 전에 Ati rwose rya joro wari upfuye imyaka 12 itambutse 네가 wahoraga wibaraguza. 그날 밤 Wumve 너 구해준 그 사람 언젠가 한번 umugabo wagutabaye ngo wamukwereka wibaraguza kuva icyo gihe. 나 너. Wa mukobwa noneho wasaze. 네. Narabikoze. 나 왜? None se iki bivuze icyo bizanye gute? 잘못한 거냐? None se ibyo navuze byari amakosa navuze nabi? Ramureba barahorana. Uwo mugabo ari ahangaha areba intajya abona rwose bamwaka furashe mu kiganza. Gafurashe aragafite gusa yavuze ngo nyina ajya akunda kubona aryamye ahantu nta gatege bamuhambura ikiganza bagakuramo ntibiraba. Hey! Intebe rwose ngo ajye abona by'inkweto mwarabibonye. Iyi ni episode ya 11 yaje ku muhanda ngo natagira ngo ave nayigendera azapfa hakiri kare. Haje imodoka umuntu urimo niba agaragara, niba muri kureba ni wa mukozi wa Jay Cyungu. Kamodoka baramutunguye shaho, baramwagiserera, maze iminsi anarwaye imbaraga ze ntabwo zigikora. Shana akazingo bisanzwe karamanutse rwose kabanza umugongo. Furashe kari nayo yaragiye kuya mushinda cya prospector bita mushinda cya Yusuku. Aba baranti bazi biri kujya mbere hakurya twumve byaba semi rwose. Arye numva rwose uri akagoryi shawe kina nanjye vuga ibyo uvuga. Waravuze ngo ubaye umumenye uwo muntu, waravuze ngo ubaye umumenye ukimubona, siko bajyaga wibaraguza. None se waravuze ngo uranamutegereje uvuga ngo uzongera umubone. Barahorana kano karabizi wese watumye Hei Cyungu akomeza guta umwanya azira ibyo ngibyo by'umuntu utegereje. Kuki utamumenye? Menya nde se, menya nde njye, menya nde, menya nde. Barahorana ati rwose aguhora imbere, kuki utamureba ngo umumenye? Ubundi ntabwo umuzi ngo mbere imbere yanjye hafi yanjye. Hehe se kandi ninde se ubwo mpora hafi? Uyu nguyu nyine impamvu abivuze ni ukugira ngo rwose uyu mukobwa. Uravuga ibiki wa mukobwa? Mukobwa ntawe wavuze. Uyu mukobwa uranga tuzi nka Tony Songoyi akunda kano gasore ka Domini Joe, kandi Domini ntabwo amenya ngo ahagaze hehe, ariko Hei Cyungu rwose yasariye kwa Songoyi ntabwo yita kuri Kasemiya. Uyu baramugonze na Flash rwose bya bintu nyine akunda kubona ura rwose ngo Imana ngo amabanga menshi itaguhishuriye ngo yashyira mu bitotsi ni mubyara w'urupfu. Yajyaga abibona giushuka birabaye. Flash bayitwara gusa mu modoka nabanyuma rwose agakozi ka Jay Cyungu amazina yako ntayonzi. Iyi ni episode ya 11 ture 12. Uyu ntumbaze n'umuturanyi batoye niwe Domini Joe watabaye kera, ahubwo ntumbaze uyu mukobwa ahuriye hehe n'umukobwa watabaye filime itangira. Iyi ni 11 turebe ku munsi w'ejo bizaba bimeze bite. Ndabakunda muranzi urusazi. Hanyuma si bituzabire bitwabibonye. 내가 어떻게 했으면 좋겠어? Ubwo urashaka nyine ngiye nkora iki? Yamubwiye ngo ndashaka kumva mu maso twabyumvise bino. Turebe ku munsi w'ejo bizaba bimeze bite. 그런데 ariko se buriya koko kavuze DC ati kuki mba numva iyo mbwiye ngo ntunkunda cyangwa uri kunyirukana mba numva uri kumbeshya? Kuki mba ntekereza ko mwasa akunda ntareba neza? Kuki mba ntekereza numva kuri kumbeshya? Episode 11. Disi bagakatiye banahamagara Hei Cyungu ngo aze agatware. Cyagiye rwose kamusigaho baroberaga nuko kigendeye. Nyine uko waba umeze kose ibiro byose wabipima, ibibazo iyo bije ku bantu ntabwo bijya kwibaza ngo uriya muntu araremereye, twese duheka ibingana. 11. Kumbe cyagiye kari kugenda, cyagiye kagenda hari ibyahagaze, ibi ntabyo twabonye. Shaga uno musore nawe ntabwo mushyira amakinga. Kano bakise My Love from Another Star. In episode ya 11 banyita champion wari yoru. Karere nyuma bi ntabyo twabonye kare. Gusa twabonye kavaha tunakabona rwose Hei Cyungu aza kugatwara. Umusore ashaka kunda umukobwa ngo nuko usanga nyine ibintu nyine bitari guhura. Ikibazo bagize ni kimwe ngo nta mushobana n'umukiga, niyo kibazo bahuye nacyo. Barasomanya ararwara, niba akarwaye ifumbi simbizi. Kumbe mbere yuko kagenda yabanje gusa kwamisha ya masegonda ye. Haraza rwose arabanza arisaidira yirwanaho, menya yarakumvise agasukari. My Love from Another Star 11. Bakunda urusaza mbasimba bwenene gerushirusi.